Cel приходит, выезжает со взводом. Nibikorwa turiho kandi nibikorwa birakomeza gutera intambwe. Ngira ngo amasaha 3 umaza hangaha wabonye ibikorwa turimo. Ntabwo dufite kujenjekera umwanzi kuko na umusada ari kunzana muri zone y'imirwano biragaragaza ko afite indi ntumbero cyane. Rero kugira ngo adashyira mu bikorwa umugambi wa muzanye muri iki gice niyo mpamvu turi gukoresha ingufu zikomeye ku butaka ndetse kandi tugiye no kuza kubona umusada w'indege z'intambara ku buryo birarushaho gushegesha umwanzi. Ntabwo dushaka ko umwanzi ava mu birometero bibiri turi kumurebamo ngo aza dusatira kuko igihe twamuha amahirwe make yo kudusatira bishobora kudushyira mu bibazo tudashobora kwikuramo ari nayo mpamvu yo kumwima inzira ndetse kandi no gushyira mu bikorwa umugambi ari gutekereza mu gihe cyose yanyuze mu gice cy'amajyaruguru ngira ngo wabibonye twagerageje kumusubiza inyuma kandi no kuzamura umubare w'abatakaza ku mirongo y'imbere ku rugamba icyo nakongeraho kandi gikomeye nuko ibikorwa twakoze masaha y'urukerera yose nibyakomeje kudushyira mu mwanya mwiza wo gukomeza gutuma iyi karisoni itamenirwamo n'umwanzi. Umwanzi yabanjije kuzana drone zishobora gukora ubutasi ariko izo zose twagiye tuzisandariza mu kirere kubera ko twirindaga ko twamuha amahirwe yo kumenya amakuru yaho duhagaze ndetse kandi n'amakuru ashobora gufatiraho kumenya inzira ashobora kunyuramo kugira ngo abe yaducerimba cyangwa se abe yatwinjira mu birindiro byacu. Ibyo byose kubisobanukirwa nicyo kintu cyari kimwe kandi cy'ingenzi ari nacyo twakomeje kuzamura ngo umwanzi tutume atamenya amakuru yisumbye kuyo afite kuri twebwe kuko igihe cyose byari gutuma atwinjirira. Gusa kuba imirwano y'akagaciri ku butaka dukoresha imbunda zirasa mu ntera ndende dukoresheje imodoka byacu by'intambara nibikomeza kubwira umwanzi ko agomba kuzana umusada urenze natwe kandi tukaba tubyizeye gutyo kuko twizeye ubushobozi buhambaye. Ibi bice biroroshye cyane kuri twe. Ntabwo umwanzi ashobora kugira intambwe azamuka ngatugereho mbere y'amasaha abiri tumaze guca ikiraro cyamuhaga uburenganzira bwo kwambukisha ibimodoka by'intambara ndetse n'ibihetse abasirikari. Guca ikiraro cyari cy'ingenzi mu gace ka Krakive usatira amajyaruguru ya Ruhansky byari ngombwa cyane kuko kongera kuzana brigadi yamwubakira ibiraro byamutwara amasaha menshi kandi uko kumutinzaho adashobora gusubira inyuma adashobora no gutera imbere byose nibizamura umubare mwiza kuri twebwe wo kugira ngo umwanzi tumwime ubuhumekero ari nako tumaraso kandi tukazamura umubare w'abatakaza. Turabikora tutitaye ku kiguzi icyo ari cyo cyose kuko nibyo by'ingenzi kuri twe kandi byubashywe. Iki ni ikibaya cyubashywe bigendanye n'ibikorwa turi gukora. Ni ikibaya kiradufasha gukomeza kubona umwanzi akomeza gutera intambwe kandi turi hano ku bw'amakuru meza y'ubutasi bw'igisirikare cyacu arushaho kutwereka ko abanyayikreni barushaho gusa n'abasatira karisoni bayinyura mu gice cyayo cy'amajyaruguru ngo berekeze ku nkombe yo hakuno y'umugezi wa Dnipro nyuma yo kugenda ibirometero byinshi bavuye muri Odessa aho babashwiragije. Natwe turi hano kugira ngo bahinguke dusatura kandi no mu kanya umubare wabo wa mbere wari wagerageje kuhagira mwabonye ibyabaye kandi inkomere gutakaza gufata miri nibyo biri imbere cyane. Ntabwo dufite gukoresha indege muri iki kirere kubera ko ni ikirere gishobora kuba kitizewe cyane birometero bike ku mugezi wa Dnipro birometero bike ya Kiev kubera ko hari ubwirinzi bw'umwanzi bushobora gutuma tugira gutakaza kw'indege ari nayo mpamvu turi gukoresha intwaro zo ku butaka gusa.
aha ni igice cy'ingenzi kuri twebwe kitwereka ko dukomeza kwitwara neza kandi mu buryo twiteguye bushoboka gutuma umwanzi atakaza cyane. Intambara irasa n'itangiye bundi bushya ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Ukraine kwa Perezida Volodymyr Zelensky nyuma y'ibitero byakozwe n'igisirikare cy'Uburusiya kigashimuta abakomando ba Ukraine n'abanyamahanga baje gutanga umusada kuri iki gihugu basaga gato 700. Uyu munsi mu kanya gato gashize mu masaha abiri n'igice bimenyekanye ko ibihugu byari byaratanze umusada w'abasirikare byo ku mugabane w'Uburayi byamaze gukambika muri Polonye hafi neza no mpaka wa Ukraine kwitegurira guhuriza hamwe baba komando bibyo bihugu kujya kubohoza abakomando babyo bashimuswe n'igisirikare cy'Uburusiya bikavugwa ko hari guteranywa intwaro zo mu rwego rwo hejuru ziraza kwifashishwa muri operasiyo ikomeye. Amakuru y'ikinyamakuru Belarus Partizan nacyo gikesha imboni yacyo iri ku butaka bwa Polonye agaragaza ko mu murwa mukuru wa Polonye biri kuvugwa neza ko hari gukabakaba abasirikare basaga gato 3500 bari kwitegurira kwinjira muri operasiyo ku butaka bwa Ukraine mu burasirazuba bwaho aho bagiye gukora operasiyo igamije guhanga n'abakomando b'Uburusiya barinze bikomeye inkambi irimo abajyanywe bunyago mu ijoro rikeye nk'uko amakuru twatambukije yabivugaga ko ari abasirikare bashimutiye muri Kiev rwagati mu bigo bya gisirikare birimo abasirikare bivugwa ko aribo bayoboye ibikorwa byinshi by'igisirikare cya Ukraine ku minongo y'imbere ku rugamba. Gusa ikinyamakuru Belarus Partizan cyabashije kuvugana n'umwe mu bari hafi y'abari gukusanya abakomando b'ibyo bihugu bagomba kwinjira muri operasiyo ikomeye kujya ku garuza abajyanywe bunyago n'igisirikare cya Perezida Vladimir Putin bavuye mu murwa mukuru Kuri. Atangaza ko ibikorwa byabo biri kugenda neza kandi ko biraza gutuma habaho gasopo ku Burusiya bwa Perezida Vladimir Putin. Abasesenguzi n'abakurikiranira hafi bati intambara nibwo igiye gutangira ntabwo Uburusiya buremera kurekuza gutyo gusa abasirikare ba Ukraine n'abacancuro b'abanyamahanga baje gutanga umusada hatabaye imirwano ikomeye kandi nibiba ngombwa ko hakoreshwa intwaro zikomeye biraza gutuma duka intambara ihambaye bigenanye n'uko ibyo bihugu bidashaka kumenyekana uko bingana ndetse kandi ngo bimenyekane ko byohereje abakomando bo kujya kubohoza abasirikare babyo ku mirongo y'imbere ku rugamba mu kwirinda ko abaturage b'ibyo bihugu bamenya ko ibyo bihugu byohereje abasirikare bitagiweho impaka mu nteko ishinga amategeko z'ibyo bihugu. Gusa ku rundi ruhande ku butaka bwa Ukraine kwa Perezida Volodymyr Zelensky biri kuvugwa ko operations zigikomeje z'Uburusiya mu bice bitandukanye muri iki gitondo amakuru yavuzwe n'umutegetsi wa Ukraine Volodymyr Zelensky yemeje ko muri Odessa ibikorwa remezo byo ku cyambu byasenywe cyane n'indege z'intambara z'Uburusiya n'ibimodoka rutura byahajugunya amaroketa 100. Gusa umutegetsi mukuru wa Ukraine Volodymyr Zelensky yagaragaje ko ubutegetsi bw'Uburusiya bufite umugambi utari mwiza kuri ubutaka. Ati ibikorwa barimo biragaragaza ugushaka guca ikiremwa muntu cya Ukraine ku butaka bwite bwabo bw'abasekuruza. Ku rundi ruhande reka twerekeze ku nkuru ikomeje kuvugwa muri za provisia na Kariso naho biri kuvugwa ko igisirikare cya Ukraine kirwanira mu gice cy'amajyepfo neza mu birometero bicyuvuye ku mugezi wa Dnipro nacyo gikomeje kongera ingufu z'umurengera ku kugaba ibitero ku birindiro by'Abarusiya bivugwa ko bari gutegura nabo ibitero simusiga byo kwataka ibirometero 100 biriho ibirindiro by'abanya Ukraine ku buryo bishobora kuza kubyara amahara akomeye ari nayo mpamvu abasirikare ba Ukraine bagabye ibitero mbere y'uko bo batakwa n'igisirikare cy'Uburusiya. Bikavugwa kandi ko ku rundi ruhande Pentagone Ministeri y'Ingabo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Ministeri y'Ingabo y'Ubwongereza bamaze kohereza ku butaka bwa Ukraine unyuze muri Romania ubwirinzi bushobora gukumira misile zikomeza kujugunywa n'indege z'intambara z'Uburusiya.